Nkaba ndi umutubuzi w'imbuto z'ibirayi, nkaba ndi umuhinzi ntangarugero, nkaba iwacu uri mu karere ka Burera, umurenge wa Cyanika. Nkaba kuri ubu ngubu by'ubutubuzi byangiriye akamaro ku buryo mpinga imbuto kandi n'utundi turere tukazimbonaho, na bagenzi banjye duturanye nabo bakambonaho imbuto, kuko zangiriye akamaro, zantangira abana mu mashuri, kandi naguye amasambu mu buryo byanjye neza. Kuba gutegereza imbuto ku bandi, nahisemo kwishakira nanje kubaka green house ubu, ndetse ahubwo ku buryo zanteje imbere, ndi kubaka indi green house ya kabiri kugira ngo imbuto zikunde zibe nyinshi, zikwire hose, ndetse zikwire zije no mu mahanga zimboneye. Aha turi ni Musanze, aho turi gusarura imbuto nshyashya iri gukorwa na RAB yongerewe ubushobozi bwo kwirinda indwara n'ibyonnyi. Ariko hari izindi mwari musanze muhinga. Ese ubundi mu buhinzi bw'ibirayi mwari mufitemo ibihe bibazo? Hari abo twari dufite ibibazo by'imiti, twari dufite ibibazo by'imbuto. Mwari mufite ibihe bibazo mu buhinzi bw'ibirayi? Ubundi mu kibazo imbuto, ubundi hari imbuto twatuburaga, wahinga kabiri nanga gatatu ikaba irahindutse. Ubundi wayiteye n'umuti, ndetse ahubwo rimwe na rimwe ntishobore kumva n'udukoko turimo, ntidushobore kumva imiti. None ubu ngubu rero habonetse izindi mbuto nshasha, tukaba twazikoresha, ndetse ubu hariho n'imbuto zidaterwa imiti. Hanyuma tuzibonye baba tugira amahirwe n'abahinzi bakazitubonaho, cyane cyane mbese bamaze bazinga ririya shuri ry'abahinzi mu murima ryo rikunze kuzamamaza cyane, bamaze bazi turiya turima bakazihinga by'intangarugero, none bakareba ukuntu bihingwa, bagahitamo bose kuba bakoresha ubwo buryo bwo guhinga imbuto badateye n'umuti. Ese izi mbuto wabonye musarura, ese wowe wazirebye wabonye zimeze gute? Nabonye zimeze neza. Zimeze gute? Zimeze neza gute mbese ugereranyije n'izisanzwe? Nyine ubundi zari zimeze neza ku buryo buriya ntitwakekaga ko zitaterwa imiti hanyuma ngo zere kuriya. Cyane cyane n'ubundi Kirundo twayibonaga hejuru kuri Victoria, yo twayibonyeho kera ariko yari yaracitse, ariko nongeye kuyibona na Kuruza. Mbese izi mbuto, we nk'umuhinzi cyangwa nk'umutubuzi, ni iki kintu uzitezeho? Ese ni iki zizakungura mu butubuzi bwawe bwa buri munsi bw'ibirayi? Izi mbuto icyo nzitezeho ni uko ngiye kuzazitubura, bigatuma n'abahinzi bagenzi banjye bazimbonaho, bigatuma nabo baza kuzishaka kuri njyewe, bigatuma n'abandi bose bazibonera aho ngaho. Ni ukuvuga ko naba bazibonaho, bigatuma zigakwira mu bahinzi bose. Kimwe mu cyiza cy'izi mbuto ni uko zitazaterwa umuti, cyangwa se zanaterwa umuti ukaba ari umuti mukeya. Ese ku mutubuzi cyangwa umuhinzi usanzwe w'ibirayi, ese ubundi imiti cyari ikibazo ku buryo gikeneye kuba twabona imbuto zidaterwa imiti? Cyari ikibazo ku buryo haba hari kwiyongeramo n'igishoro, ariko tubonye ibigabanyuza imiti, n'igishoro cyaba kiri kugabanyuka. Ni ukumva ko umusaruro rero twabonamo igishoro cy'imiti cyagabanyukamo. Turagira ngo tubwire muze, nk'umuhinzi w'ibirayi, Yego. Ubu ugereranyije umusaruro ugira n'amafaranga ushyira ku miti utera, bitugereranyije, tubwire ati: "Yewe, nkurikije uburyo nkora cyangwa se mpinga, imiti intwara aya mafaranga, intwara ubushobozi, bigatuma ntagira n'umusaruro uhagije." Imiti tutera buri cyumweru, ndetse iyo n'imvura yagwa cyane n'udukoko twazamo, bigatuma ahubwo dukomeza gutera buri gihe, buri gihe tukongeramo, hakabamo n'imiti ndetse tutazi, imwe dukunze kudutwara n'amafaranga tutazi no kumenya, bigatuma dutwara amafaranga menshi, ku buryo nko muri nk'aho nakabonye na miliyoni, ni ukuvuga ko ha kimwe cya gatatu cyagabanyukaho. Noneho twihera ubuhamya ibyo wabonye uyu munsi, bagutumiye kugira ngo uze urebe mu murima kuri izi mbuto bari gukoraho ubushakashatsi. Ese ni nk'iyihe mbuto wasanze hano usanzwe nawe uhinga? Imbuto ya Kirundo. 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 Iyindi ni iyihe? Victoria urayizi? Victoria ndayizi, nayihinzeho kera. Aha tubwire, duhe ubuhamya. Victoria nayihinzeho kera, igeze iracika kubera kutera neza, ariko none yongeye kugaruka, nongeye kuyibona kayeze cyane. Aha tubwire ubuhamya bwo wabonye hano bwa Victoria. Victoria rero nabonye ari nziza, kandi ku buryo sinayikeka ko yakagombye kuba kuriya, ariko n'ubu nabonye ari nziza. Ni ukuvuga ko abaturage bari basanzwe bayizi rero nibongera kuyibona noneho bazayikunda kurushaho. Ubu ni ubuhe? Buhamya cyangwa se ni ubuhe butumwa ugiye kujyana mu bandi bahinzi, ku buryo ushobora kubabwira ati: "Nabonye imbuto ya Victoria yagarutse, ndumva twakongera tukayihinga"? Ubu ningerayo ndabwira intuza, ndabwira abahinzi. Nayo nsanzwe n'umufashamyumvire w'abahinzi, ndetse ubu hari abahinzi borozi, abahinzi n'aborozi mu karere ka Burera, ninjye wari ubahagarariye. Ariko ndagenda ndabivuga, kandi ikirushaho rero ni uko bazazibona nazihinze nanjye, hanyuma bakaza kureba ibyo ndi gukora, bakabirebera naho ngaho. Cyane cyane ubuhamya ni uko nzazihinga, bakabirebera aho ngaho, bisutse zabashishikariza. Ni ubuhe butumwa waha RAB, abashakashatsi bari gukora ubushakashatsi kuri iki gihingwa cy'ibirayi? RAB ni uko yakomeza muri ubu buryo bw'ubushakashatsi, yakomeza kubishishikariza abantu, ndetse hakaza n'abandi batari twewe, bakomeza kubigisha, cyane cyane bakabijyana no mu turere, bakabikoresherezayo, bigatuma abahinzi babireberaho mu turere aho bari mu cyaro iwabo, bagashyiramo uturimashuri, none bakabireberaho, byarushaho kurebeka neza.